wataye ubusugi ryari turashize no nibyozera kumarira ibintu byose nakubaje biramarira iki ngenda sibiramaze ngo nje kwiga uri henza ba ubusugi ryari ayo koma ndifashe sinirjari we nivuba hari kasikere ese cyane cyara cyane bese ndigeze ngo namyako naburambiye ngo hashize namyako nk'itandatu burkishize mbutaye tukomeze kigani eme singusubije giri nago tsubije mungu kado nase baraguhera uyu munsi kugeza imyaka mane nuko indwara amaso ku buryo numva biri bahe guhera uyu munsi nange arashira ako ngiye internet nibagiye kuzandatu 67 hafa gutyo ubwo so vuze iki vuze 67 nase ngize mvuga imyaka 10 67 se nige nabajije ngo wataye usugi ryari 2010 kubeza witinze ndazana n'amaso ndabyanze naza kubisubiza urangira utese ako wabonaga ako se abantu tujya kubona danje pe hi guys mumeze mute twebwe turashima imana uyu munsi rero ngiye yoboye ikiganiro w'imana amen Mado niryo rimaze kumenyekana mu Banyarwanda n'Abanyarwanda kazi tuziranye nabo tutaziranye ariko turashima Imana uyu munsi rero namubazaniye Juliet none byo yigize butamba Juliet abifatira batamu turashize none abifatira mubaha mubereka live ya umeze gute mutamba Nura kopera. Meze neza ndashima Imana cyane ndaho ndaryoshye. Uraryoshye baju uramubona baju. Ndaho ndaryoshye wabaza yahore ariko ndaryoshye. Kurya kwa ariko turi kubibona sha kuri iki kibajo. Ndaho kiri simba kino ubukigire. Chachize. Chanezerewe ibyo nibyo ego kitajya kigira ikibazo n'ubuzima ya sinziriye ni gutyo nta kibazo bafite ubu rero uyu munsi tugiye kubazanya ibibazo oya wowe ugiye kumbaza ninge ngiye kukubaza bihangane bategereze nange ikigano ndi bukubaze bro mfite ibibazo ku buryo I'm not sure kuri bubicike mfite ibisubizo ku buryo ibibazo byawe ndi bubicike nange ndakubwira ngo I'm ready very ready ndabisubiza ariko icyo nakopera hari ibintu bitari nekene mbari kene ikibazo ushaka ko 155 am mbonyemo kene Kenny se Kenny ubonye akabaza kuri Kenny duseke nka kasoko aya uskuna bakire baseka uskuna bakire baseka yakatseke nka kasoko kasoko nabo kasoko rero afite ikibazo gasu ufite ikibazo oya twikomeza ibazo byacu ako ikibazo cya gasu kurekanye kubwira afite ikibazo cyo kunjemeje Oya. Aravuga rero bikarangira ntetse kandi narangiye mbona ari ura. Nacyo zyawe natangiye. Ari ukuntu mvu umuntu nkaza nkuko gogo guseka gasuko. Ni ukuri ko Imana pe njya mbikora ntabishaka. Kuya kumenyera nyine kuvuga. Eh oya. Eh. Shiro adaje bazwa ko ngo nuko umuntu aseka rero bari yahura. Twakomeye. Oya. Abantu rero mubazwa no guseka kandi byongera iminsi yo kubaho reka twihane shame on you kubabazanya no guseka kiza no guseka sibyo ahubwo namwe mwige guseka guhora museka madombaza numva nashuha ngiye kukubaza ariko akabazo ka mbere ako banzu babwira ku subscribe bere ko njya kubazo byacu please mukande ku subscribe like share na comment sibyo kuri comment respectively uzaje abantu bajye bankometika abantu ka oh who told you guys naretse kubwira kaduko byibushye kandi yarananutse zibira yataye no please dabyibushye ariko ntawe ndyiwe na uryiwe period wibabara rero ntago nyembabara
ahubwo mbabazwa n'umuntu ubabazwa nuko ngo namusubije kandi ari wantangi eh okay nimushyira comment mbi mujye mwe expecting igisubizo kibi gusa njyewe ntago njimwe ariko kubabazanya eh sorry gatoye ntago njimwe hagi mbwi ndyango nange nyirye ariko nzi gutwara imbwa ahigomba kubigira yego baba bisobanura icyo mu kinyarwanda ibyo ntago imbwa yakurya ngo nawe uyirye n'ese imbwa nizi kakuruma nawe uzahiruma muzivuza ariko imbwa nisakuza uzetwara bitware mu kazu kayo ikingirana kingirana imbobo imbobo yimbwa yewe sorry ako karagaciyemo ariko turabakunzi banyu ngenda nabikundira ibintu bya kadu byo kurakara no wewe nago ndakara nje abantu banje ubundi tibiti ni famiye iyo umuntu yatwinjire turebona kare tukata dukumira tukakura imwe tukavuga ngo uramenye udutera shitani na shitani bakuri tibiti Rwanda twagiye mbaza okay ikibazo cya mbere abashu gahoda bakumve niba ndi kubwirerega bakumve kikunanire bakumve aha irindi zina rya Kenisoro yitwa nde Norbert irindi nese Norbert ni zina erega izina nago nese ubu ni kwa Kenisoro Kenisoro mubwe Norbert uvuga irindi uvuga amazina yiko ari abiri Norbert irindi ariko ngo tubizi niba ari neregero cyangwa ari harubwira oya gent ndo njose uravuga dipi oya abantu ni benshi ndi ndangiye kwitwa gutyo nabo ndizi byamu basubonye 50 okay no but ni bura mvuze rimwe iri ndise ni ye naryo tse what nanye narinzi Norbert nakubeye cyakora niganye na mukuru we witwa Jaline ariko Norbert iryo mama nota yange yose kwa kabaye twubahane okay ndayaguhaye mutandayaguhaye ariko ndabiza bwo se ni ngiyoboka komese zirimo biratugita hano hasi ibiki nuza ya mupaga ipikipiki ya mupaga siratugita icyo staka ateye usara mapikipiki kuri kamera kibazo cya kabiri ni herore wakinye muri makoda uvuga ati iyi role yarambabaje kuburyo niyo nyibutse nakinye nabi cyangwa iyo nyine ni washimishijwe no gukina iyo role noyo nakinye nambaye sha nambaye akabaraho ndi kumwe na Karekezi nambaye sharpe sha nkinyene mu mabere eko mana ni nabwo nayo nyinjiramo nta n'iminsi ngaye ndama ntamenyera ibyari byo nkina nambaye ntuza none nayo abantu bari kutureba bahita bibaza ko mubyutse pe ko twakinye tubyutse okay yarambabaje ku ruhande rumwe ariko yanashibisha ko nakinye neza pe nambaye akantu hano aka esharpe kujya abantu kaka esharpe kaka leso bakita kaleso ya leso yo korohereye nagashyize mu mabere nkina mbyutse nakina muri kuya Karekezi ngo tujye kuryama aho ku kimakuta yakundaga kwandikira Karekezi ngo tujye kuryama usiko ibyo nanye nabikeneye ngo ni ko rishingana zawe noneho rero njye nakinye neza pe ndabibona ko nayo kuko buriya kujya uzamye umukinnyi mwiza ni uko umuraka niba akinye karakteri ituma umurakari uri umurakari kuko nkaho byabaye by'ukuri rero yakinye uyu munamo nkaho byabaye by'ukuri byarambabaje rero kuna abantu bamwe bayifashe nawe nibwo nanyitangira gukina nta nifite ubusoni yego koma none siganye andi muri sauna mvamba arakiye kureba shwadi nako muri massage nta kintu bikimbwiye anyway okay no ni iyihe rero yagushimisha bavuga ati wow nyuma kutaye nyandikiye neza anyandikira gukubita komi nafashe ka komi nkafata nyani komi ndaterura pu misteri y'ubukubise nuza hasi nero reyakibishije kubita komi hasi naramukubise bya nyabyo koko hari na nakubise ikibuno ndikaraga ntibatwa turi gukina si ibyo nanabagatese bati ndabahamije hajye ndabatutse mwese ndabarangiza kubita ikibuno ndagenda no yari njyewe nawe na mama Ira Mama Ira ngo kuba muri bakuru banjye ntabwo bibayeho uburenganzira bwo kumwe ntabwo bita
Chakora Yesu wo ariko umva bajya batwandikira ibintu mu buzima. Chakora njya numero. Okay, Kobes. None uko kwandikira Lori y'agasuzuguru n'ukuntu nana kugira mu buzima musaga cyo kidenga. Ako nya nsuzugura pe muri film, muri film. Muri film uravuga ati muri filme uri nk'umunyarwanda uri hari kureba kado uravuga uti cyakorere n'ishya ariko isura yanjye nabi dane n'agasuzu naho ubuzima busanzwe nta nubyaze ahubwo ubikurahe muri script ni samuse bakaneraga. Okay, ikibazo kindi kiravuga kiti ninde muntu muri makoda akundaga cyane yo muzehe ya kikintu turagihuje. Muse was my favorite man ndamukumbuye muse none yazavuga ngo byabyimbye. Muse was my favorite. Muse yaradman yaradushimisha nanjye niwe muntu muri makuru. Pe nabandi bose ndabakunda mwese ndabakunda ariko muse was number one. Aha, ikindi kibazo sasa rero kiravuga kiti. Niki? Umugabo yagukorera. Noneho bega mwashwanga. Ugahita ugenda kado nibire atari ngombwa kwambara n'inkweto. Ukomeza ugahita usaba ugakomeza kandi ntuzagaruke. Nkubise. Agukubise. Lili. What do you mean by really? Really? Okay. Kado atinya inkoni. Yego komana, mvo papa yarangumise bihagije. Ntakubeshe nazo. Ntabwo asubira ku nkoni. Icyo kintu utasubira. Ago kubise tukomeza ikigari mu Rwanda. Cyane rwose. Okay. Aha. Ikindi kibazo kiragira kiti. Niki cyatuma? Asiri kubengereza iki? Nizatuma iki? Niki cyatuma ubana n'umugabo mukanagumana ariko rwa rukundo rutagihari uvuga uti abana banjye basiturera aba bana batazakura bari ku mubyeyi umwe cyangwa uwundi. Ndetse kandi benshi bavuga ngo kuguca inyuma ariko njyewe bananga agasuzuguro nyuma y'ibindi byose. Uyu mugabo ashobora kunca inyuma ariko nkabona nibura you know yagiye kunca inyuma ntabwo abinkoreye mu rugo agiye hanze wenda agize ibyago arafashwe nk'abandi bose ndamufashe aho ngaho ntabwo nabaho meze gutyo ariko ansuzugwe kuri extent yo kunyega koko kope yansuzugwe ndi nka kamambiri sibyo handashaka kuza akazana umugore mu nzu sibyo akabugera mu gitanda cyawe akamurongora urebe uhari akanakubwira ngo basavinge ti Jesus Christ. Okay, ntago nzi nimba wenda pe narugumamo. Ariko ngize yo Roma Kristo tasigusa ari state yo kuvanga uyu muntu uyu barabana kubwo kugira abana banje we ariko nabwo simbizi ariko mu byukuri nta cyubahiro nazongera kumubonamo mu buzima. Cyangwa gatinyuka kanyita nyine akanyita akantu k'ikintu ki gikomeye harije abantu bajye barakaranya nigeze kumva tubigano kare umugabo akaba yatuye kuvuga ngo nubundi ngona kurindaya you know nubundi nta cyangwa se ngo nagushatse umeze gutya you know ukuvatanya gucurira cyangwa se gutuka ibintu utazi udafite mu ruhare na rumwe utazi kutigeza unakora kagasuzugo nyine kari kuri level yo hejuru. Aya cyo giye twabana gutyo. Okay, ikindi kibazo kiravuga ngo niki kintu mu buzima bwawe kuva wabaho utazibagirwa kandi cyiza n'ubu iyo ukibutse wongera kandi ukishima? Umunsi wa mbere mbyara. Okay, njyewe abana banjye bose pe naranezerewe mbabyara ariko bwa mbere nterura umwana wanjye bwite nkavuga ati sha wowe igitego ndagite you are mine uvuye mu nda yanjye. That was crazy. N'abaganga barumye ko narasenze cya ubanza nawo munsi nasenze nyine bikandenga pe narasenze nshima Imana yo man mba n'umwana wanje gutya muteruye sha nawo munsi nanezerewe cyane kurusha indi yose mu buzima bwanjye.
Nicyo kintu wakoze mu bwana bwawe mu buzima bwawe n'ubu wibuka kuvuga uti iki kintu nzakibwira n'umwana wanjye kuko gire kika kikagutusa mu rwego rwo kuvuga ati iki kintu ebana kibi nyine gikaze kuri wo kiri fani sinzi gisekeje kwa nigeze kwigira impumyi ingura abantu bazita igiti kuva kera bayi nigeze guhuma ariko byamviriyemo kurwara amaso yabo numva nice nikora nagiye gusubwa rero twarise kabuye ahantu bitaga mu gitenga arise mama yacuruzaga yakoraga ikigage none nkabo ntarangu ikigage kuva navuka arise arambwiye ati wowe uhoraga ubaze yari inshuti yanjye pe arise ndamusuje nose ahambwiye ati rero uyu munsi baraza guteka ikigage wacu hari kure urumva ngera ntuye mu gasantre tugenda tukajyana abantu bazikabuye mu rugo nyine anita mu kazarusenye sinzi nimba bahazi urumva akudusige tuhita mu kazarwubaka we ntimuzatumenyere urumva mu kazarwubaka OG noneho arise baba baratuye mu gitenga urumva arise turagenda batetse ikigage noneho kwari ubwonje bwanje bukeya ntabwo nezi ko ikigage bagiteka ngo bakakiraza sibyo ntabwo mbizi ngo ntabwo bahita bakinywa ako kanya nyine direct barakiraza hari umuntu akaza akinywa nk'ejo nibwo bwa umva nibwo bwa nagiye kunywa ikigage arise tujya ngo ati ngiye ngomba kujya kunywa ikigage wani turagiye tujya ku iwabo mu gitenga ni iki n'ubushera no n'ubushera ariko burimo intuzo n'ubushera burimo umusemburo ngira ngo urumva ariko nta mu by'ukuri sinarinzi ngo nibiki sinarinzi ngo wagwane ni ukuri ko imana pe nta makuru nari mfite gusa numvaga kigagishwa kwa kiryo kuko nabonaga abantu benshi batonze umurongo nka Marisa nkavuga ati ahantu hari bakantu ndagiye ubwo bashashe amasaka barayakoze bayatetse ikigage turakinye bigeze nko amasaha 12 za nimugoroba nta ruhushya mfite tubyubahanemo ngo mu rugo niyo mu wa kane yatari mu wa gatanu primaire mama ntagazi ngo nagiye na muri umuzanagiye nzi ngo kirashya inywe ubundi ntahe none arise kugira ngo wumve ukuntu arise ari umwana wawe hari no kumbwira ati wenda ikigage ntabwo ubu turi bukinywe urimo tuzakinywesha turakinye nkanyamo na kigage ntabwo kiri gushya ngakomeza nkakina nkanjye nkatira akajije basanga kigage wapi nkongera nkajya gukina ngasanga yesu wabambwe ku musaraba byageze saa moya saa mbiri ikigage ngira ngo kiba cyarahiye bikagenda gusimbiza saa mbiri n'igice njya kuva numva patrouille abantu nk'umunani baraje n'amatoci harimo mama harimo umuhungu wadukoraga witwa gasehene n'ubu baracyahari kabuye n'abandi benshi sinzi umuntu barangiye ko naje kwa mu gitenga ni kure my friend nyine ni nk'uko wava nka hano wenda ukajya heza uvuye nka hano ukajya wenda nka Kimironko ee ni kuri kandi uruhara zamuka nagarana muri kaburimbo ngo wategeka utoja cyakumva numva mama araje ari sarambwira ati baje kugufata ndavuga ati ndapfe kuko nge naramaze gufata umwanzuro ko ari bambwiye ko ishobora kuzakinywa mu gitondo ufata umwanzuro wo kurara nta muntu n'umwe ubizi mu kubera gusa ikigage ngiye kumva numva mama araje bro nice mpuma kuko nagaraga amaso njya mubona ukuntu amaso njya adahita yarinjya mpumbaguza cyane icyo gihe byari biri grave kurusha ubu mpita niga umuti urandi umuntu uzi gushaka ibisubizo vuba no mu buzima bwanjye bwose niyo mpamvu ari nta stress njya mfa kugira ikintu kikiba mpita nshaka igisubizo direct mpita nshaka igisubizo avuga ati ndahumye nari satanze ibyo ari byo mpita mwa atari ndahumye kugeza ubu mirani nkanga mama araza ari saza ndamugatarega mama ntahumye arisa ndamugatarega mama utantaga abasha kugenda yahumye bro bagiye bandandase uvu urwo rugendo rwose bandandase nk'impumyi ninjoro ngeze mu rugo papa sambonye ahantu twakoreraga kuri ku kabari papa mbonye aravuga ati muzi n'ibindi mureke atahe bijyanye kumva nayo ngeze ku kabari ariko ntaragera mu rugo papa aravuga ati mureke atahe yitahane mama avuga ati windedekera umwana ushaka kunyicira umwana nagareba biki amaso yirayazi ambwira ati oke nta kibazo ubwo atari butahereka nze nkwereka ngiye kumukubita kugeza igihe abona hano kubona ari inzira imucyura narirutse narirutse natahanije
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Kabari wowe rwose usimbura nyakubahwa Perezida Kagame Paul. Niki kintu wahindura, niki wakongera, niki wakora kitakozwe, niki wareka cyakozwe. Mu byakozwe byose nta kimwe nareka ko ndabishima. Ariko icyo nakongeramo cyane numva nahindura education system yacu ko ubona ko hari ikintu kiburamo numva nakibanda cyane mu buryo twiga pratique cyane kurusha theory bakwibanda muri pratique cyane kandi noneho ibintu by'amakombinasiyo kabikuraho umuntu akajya yigikira warangiza primaire ugahita ujya mu kintu umva wiyumvamo nashyira ikintu cyitwa career like umuntu akajya bakajya badetecting career z'abana ibintu bakunze bakiri bato ku buryo afata basic education yo muri primaire kumenya kwandika kuvuga nibindi ariko ugatangira secondaire utangirana n'ikintu uzakora ubuzima bwawe bwose ukakiga imyaka nk'iyo twiga muri secondaire simbizwe ni imyaka naza bitekerezo nyuma maze kuba umuyobozi ariko tuvukana nonanga icyo nekeza nuko twahindura education ibintu by'amakombinezo byo kwiga ibintu umuntu atazakoresha umuntu akiga ikintu kimurimo yumva kunze afite passion yacyo kandi akakiga ari kimwe mbese akakiminuza kurusha kwiga ibintu byose nta kimuza none se muri ibyo bintu kikibazo dufite bene kikibazo yego muri icyo kintu ushobora guhindura uramutse wize imyaka runaka nyine wakoze nk'umuyobozi ko hari ibyo tutiga muri primaire biduha kwiga icyo kintu muri superiere urugero muri primaire nge niga uko nge nize muri France muri primaire nta histoire nta géo nta kintu kinagisanzwe ako twize social studies nge nayo nize muri secondaire muri primaire muri nyine ndi kukubwira ibyo nzi ibyari bya kera ubu barabyiga ubu biga science biga social studies biga indimi biga imibare ibyo twarabyigaga n'ubundi ariko social studies hakubize civisme yego na esthetic none se ntago birimo irimo nyine ndi kukubwira hari ibyo tumenyera muri troncome hari ibintu tumenyera muri troncome tutamenyeye muri bika kumarira ikirere ibintu bamenye muri troncome bifite nk'ikintu byakumara n'igice reka ngo njyewe kuko ko nize technique ntabwo byakunda wakoze cyane ariko hari umuntu sibyo wakurikiye wenda nko kwigisha nk'ibintu byose kwigisha wenda nyine akaba umwarimu akaba kera babitaga abanyarwanda oya mbaye umuyobozi nta muntu wajya yigisha ibintu byose nta muntu umenya ibintu byose ntabwo bibaho tuvuge ikintu reba mwereke ni ukuvuga ngo muri kindergarten sibyo niho abantu bazajya bamenyera kuko urumva iyo umwana ari gukura mu myaka ibiri itatu ine nibwo umenya ngo uyu mwana akunze ibi n'ibi ikintu yitaweho ni iki ngiki none ajya muri primaire agakomeza gukurikiranwa muri ya mpano ye bya bintu yumva ashatse noneho muri secondaire rero nimba uzaba umwarimu wa histoire ugatangira guhera mu wa mbere wiga histoire ukarinda urangiza ukajya muri kaminuza wiga histoire ku buryo uzajya kuyigisha uri histoire yigendera nibyo nashakaga kumva n'ubundi ubwo iryo somo wahisemo akaricyo kintu umenya ukaba uri umuspecialiste muri cyo nako mbwira ngo uzi ngo urigishe imibare ngo wigishije ngo wigishe ngo ekonomi aho ayo niyo mpamvu nyine produisa abo ni twebwe nyine oke mu buzima bwawe bwa buri munsi ikintu wumva ukunda ni iki like cyo kurya cyangwa se cyo kunywa cyo kurya cyo wenda barabizi bose kari akanyama ntabwo turi bujya kuyitirabwiye ngo nkunda inyama nshya barabizi pe ni ukuri rwose si kubabeshya ariko nkunda agahene pe niba nkunda mbere wenda muri iyi minsi fano igihe cyose ariko njye nkunda inyama nta bindi sinjya nk'amasukari kunywa shawe ya kunywa
burare ikintu nkunda kurusha ibindi n'ukuri kw'Imana nkunda amazi amazi nakanyama ni mama yake wataye usuge ryari turashize no nibyo zera kumarira ibintu byose nakubaje biramarira iki ngenda sinamukeneye ngiye kwika urihenza aba usuge ryari ayo koma ndifashe sene ryari we ni vuba hari kasikere se cyane cyara cyane Mbese nigeze ngo nabura ngo hashize cyo nk'itandatu burkishize mbutaye dukomeze ikiganiro eme singusubije giri nago nsubije mungu kado n'ese baraguhera uyu munsi kugeza imyaka mane nuko indwara amaso ku buryo numva biri mbahe guhera uyu munsi yarange yarageze ariko ngere net nibagiye kuzandatu itandatu irindwi hafi aho gutyo ubwo se uvuze iki vuzi tanta nasoje zumva imyaka 10 tanta natirindwi se nige nabajije ngo wataye usuge ryari 2010 kubeza witinze ndazana na basi ndabyanze nazo kubisubiza urangira utese ako wabonaga ako se abantu tujya wabonaga danje pe ndazana na masaha ni minota 2017 2017 itariki ndayibuka oya ama n'imyenda nirambaye ndayiza cyakora nayo ndabyibuka da oya ni urugero oke ni urugero watangaga sawa urugero we niki kiruta ibindi mu byo ufite ugihumeka mu buzima bwawe ikintu cyangwa n'abantu bari mu bintu byose muri rusange nicyo cyose cyanyuma umuryango wanjye umuryango wawe ushatse abana n'umugabo wanjye umugabo wanjye n'abana banjye umugabo n'abana bawe na mama se nawe karimo na mama kuko kugenda wongoka abana nyine ni umuryango tegeza amasegonda make ugende wongye ugende wongye aho undi dusarimo yego n'umuryango wanjye kabisa si cyanyuma se icyo cyose cyanyuma murakoze cyane ngo warangize ikiganiro cyawe leka tubashimire mwebwe mwadukurikiraga kuri TBT Rwanda mukore subscribe muzane comment ku bisubizo byose mutamba Juliet yampaye mumpe comment ababona ari byo mumbwire kuko ukuntu mbyembona hari ibintu wenda yatubeshye tutamenye ako mwebwe mwaturebaga iyo umuntu ari kureba hari ukuntu ubona ko eko natinzemo n'ukuntu byagenze gutya na gutya harakamine ya mugene muduhereza amaso yanjye mana ufite amaso amaso amere nawe byata ako it's okay thank you bese bya bya bikomeye turamutwara kwa muganga ikiganiro nikirangira bya bikomeye mo gaceya ntabwo yangira ibibazo bikomeye ko nakubabariye oya nje ariko ndagutumiye mukanya aho nawe kureba no video mwite mujya kureba video y'ukurikiye kuko ngiye kubabariza Montenjo ngiye kukubaza ku buryo agenda karibu kwica oya urashitangira nka yago yego bye thank you guys mukomeze muri TBT Rwanda jya binitwa Juliet Mutamba Mado turabakunda uyimana bimana akunda nanutse nkete mbaka bebe kawe ini thumbnail mwa